tugiye kwigira hamwe ikizami cya parking. Mwitegereze neza murebe ukuntu uyu munyeshuri agiye gutera ku kizami cya parking. Wegera imbere ukaringaniza retroviseur yawe na parking. Ukaringaniza n'agati ka parking. Warangiza ugakata mu kuboko kwawe kw'ibumoso ukareba muri retroviseur yo hepfo. Warangiza ukajya gushaka ibiti bibiri bya parking, ari byo biriya bibiri. Yego, iyo umaze kubona ibiti byawe bibiri, ubu gutya hano yabibonye, urabibona gutya imodoka imeze. Ubu ni ukuvuga ari kureba kariya gati mu kuboko kw'iburyo. Ibiti bibiri ni ibingibi yarebaga. Icyo gihe uhita ukata mu kuboko kw'iburyo ukegera imbere. Iyo ukase iburyo ushyiramo vitensi ya mbere ukegera imbere, ariko ukirinda kwegera igiti cyane. Wongera ugakata ibumoso ugashyiramo rivansi. Ni ukuvuga parking iyo unyuranyije manevre cyangwa se gukata parking ubugisha, uba ugomba kubyitondera ukabyitaho. Uko ukase ni kuhindura na vitensi. Nimba ukase ujya inyuma, gerageza kujya ahantu ureba uhitegereza, kuko iyo ugiye utareba ushiduka wagonze ibiti byawe. Urabona nk'uyu munyeshuri arimo aritegura rwose gukora ikizami, kubona ko yitwaye neza azayizana. Urabona rwose arimo arareba ko hagati muri parking imodoka yarangije kukagabanyamo kabiri. Ni ukuvuga arimo araringaniza na kagati baringaniza n'umusego, ariko karishye. Urabona ko avugije hone. Ni sawa, sohoka. Iyo bamubwiye gusohoka ntabwo bamubwiye ngo ave mu modoka asohoke, ahubwo bamubwiye ngo nasohora imodoka. Urabona uyu nguyu avuyemo nabi, reka mukosore. Ubanza gukata mu kuboko kwawe kw'iburyo ugasubira inyuma. Yego, ugasubira inyuma kugira ngo uze kubona umwanya uhagije wo gusohokeramo. Murabibona yarakasa hatariho. Biriya rero bituma atinda muri parking iminota ikamurangiriraho, kandi parking burya ibigomba gukorwa iminota 7. Iyo irengeje uba watsinzwe. Ahangaha rwose iyo ukoze parking yawe neza, nta kindi icyo ukora usanga